Shalom shalom abera mwese mwizera Kristo Yesu aho muri hose ku isi ubuntu n'amahoro bya Kristo bibane namwe. Iyi ni Reliable to You Ministries, njyewe ndi Norbert, mwakoze cyane kubana natwe. Uyu munsi rero ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho ni ijambo rivuga ngo twaremewe ubugingo buhoraho. So ndashaka kubabwira ko wowe unyumva muri aka kanya icyo Imana yakuremeye ni ubugingo buhoraho. Waremewe kubaho by'iteka, waremewe ubugingo buhoraho. Ndashaka ko tugana kugira ngo turebe eske ubugingo buhoraho bishatse kuvuga iki. Iyo tuvuze ngo twaremewe ubugingo buhoraho ni iki bishatse kuvuga. Akoze cyane kubana nanjye rero muri uyu mwanya, reka tujye mu ijambo turebe icyo ritubwira. Ndagusengera kandi kugira ngo uyu mwanya kubera w'ingirakamaro, iyi video we kwirangiza ntacyo ukuyemo ahubwo ukuremo ibikubakira umuntu w'imbere. Reka dusome ijambo ry'Imana, ariko mbere yuko turisoma reka tubanze tugane eske ubugingo buhoraho ni iki. Akenshi na kenshi iyo bavuze ubugingo buhoraho, abantu bahita bumva ko ari ukubaho by'iteka bikarangira. Kumva ko nyine ubugingo buhoraho ari ukuvuga ngo nzabaho by'iteka, eternal life. See? Yes, mu bugingo buhoraho harimo kubaho by'iteka, ariko ntabwo ari aho birangirira. Kuko reka nze mbabwire bene data, umuntu ni ikiremwa cy'umwuka. Hari video mfite yitwa umuntu nk'ikiremwa cy'inyabutatu. Ubwo ubonye umwanya waza ku browsing ukayireba. Idusobanura uburyo umuntu ari ikiremwa cy'umwuka. Ikiremwa cy'umwuka rero ntigipfa, ntabwo gipfa. Ariko ntabwo bivuze ko kuba umuntu ari ikiremwa cy'umwuka bisobanuye ko umuntu wese afite ubugingo buhoraho. Donc ubugingo buhoraho biri tubwira ntabwo ari ukubaho by'iteka, ahubwo ubugingo buhoraho bufite ikindi gisobanuro aricyo nshaka ko tumenya muri aka kanya, none dusobanukirwa uburyo twaremewe ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho buri more profound, cyangwa se bufite ikindi gisobanuro cyimbitse birenze cyane hirya y'ejo. Donc ntabwo ari kuvuga ubugingo buhoraho ntabwo ari ikintu tubona iyo twapfuye kuvuga ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Ko abakristo benshi niko babona ubugingo buhoraho, bakumva ko ubugingo buhoraho ari ukubaho nyuma y'urupfu, nyuma y'ubuzima bw'ubu turiho, hirya y'ejo hari ubundi buzima. Bakumva ko icyo ngicyo ari cyo ubugingo buhoraho bisobanuye birarangiye. Ariko reka tuze turebe mu kanya, turebe icyo Kristo Yesu, uko Kristo Yesu yatubwiye. Ese Kristo yatubwiye ko ubugingo buhoraho ari iki? Bene data, ubugingo buhoraho tuburimo, turabufite, ni ikintu dufite. Ntabwo ari ikintu tuzabona, ntabwo ari ikintu tuzahabwa, ahubwo ni ikintu dufite. Haleluya. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Reka tujye muri Bibiliya turebe, tubanze turebe ko ubugingo buhoraho ari ikintu dufite, tugendana twebwe abizeye Kristo Yesu, tubana nacyo. Donc ntabwo ari ikintu tuzahabwa. Ubugingo buhoraho ntabwo ari impano tuzahabwa nyuma yo gupfa, ahubwo ubugingo buhoraho turabufite, turabugendana. Ufite umwana ni ufite ubugingo. You see, he who has the son has eternal life. Ngo ufite umwana ni ufite ubugingo. Ngo ariko noneho ngo utamwizera nta bugingo afite. Donc yarangiye gucirwaho iteka. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. So nuvuga ngo gucirwaho iteka nubwo uyu muntu ariho agenda ahumeka avuga, ariko kuko atizeye Kristo cyangwa se kuko rejectinze Kristo, yarangiye gucirwaho iteka, nta bugingo afite. Ufite umwana ni ufite ubugingo. Nuba udafite umwana nta bugingo afite nubwo ariho. So ubugingo rero ntabwo bisobanuye kubaho aka kanya cyangwa kubaho by'iteka, ahubwo bifite iyindi meaning eri profound. Reka tujye mu ijambo turebe. Katubanze dusome Yohana wa mbere igice cya 5. Mbere ko Yohana yavuze, Yohana wa mbere 5, Yohana wa mbere 5, mwumva ukuntu yatubwiye ubugingo buhoraho ko tubufite uyu munsi. Yohana wa mbere 5 dore ku murongo wa 11, mwumva ukuntu avuga. Yohana wa mbere 5:11 aravuga ngo kandi reka duhere ku murongo wa 10 byo duca murongo mo kabiri, ngo uwizera umwana w'Imana aba afite ko guhamya muri we, naho utizera Imana aba yise umunyabinyoma, kuko atemeye iby'Imana yahamije ku mwana wayo. Umva ku murongo wa 11, ngo kandi ko guhamya nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho. Haleluya. Kuguhamya nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho twarabuhawe, ntabwo ari ikintu tuzahabwa. Ntabwo tuzabuhabwa nidupfa, ntabwo tuzabuhererwa mu ijuru, ntabwo tuzabuhabwa nyuma y'urupfu, ahubwo ubugingo buhoraho twarabuhawe. You see, ni igikorwa cyakozwe. Kanongeye amasubiramo, kandi kuguhamya nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho twarabuhawe, ntabwo ari ikintu tuzahabwa. ngo
kandi uko guhamya nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho, ngo kandi ubwo bugingo buhoraho bubonerwa mu mwana wayo. Ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. So ubugingo buhoraho tububonera mu mwana wayo. None ijambo ry'Imana tubwiye ko twabuhawe. Rangira dusobanura ngo twabuhawe dute? Ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo buhoraho, utamufite nta bugingo buhoraho afite. So ubugingo buhoraho ntabwo ari ikintu tuzahabwa, ahubwo ni ikintu twaherewe mu mwana w'Imana ari we Yesu Kristo. Haleluya. So ubugingo buhoraho ntabwo ari ikintu dukorera tukiri hano ku isi kugira ngo dukore cyane noneho nidupfa tuzagihabwe nk'igihembo. Oya, ahubwo ubugingo buhoraho twabuhawe igihe twizeraga Kristo nk'umwami n'umukiza. In fact nicyo Kristo yapfiriye, ni ukugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Muri Yohana igice cya 10 batubwira ko yaje kugira ngo tubone ubugingo ndetse tubone bwinshi. Haleluya. Naho Kristo yaraje, yego, kuko yaje akadupfira mu cyimbo cyacu tukamwakira, twahawe ubugingo buhoraho ndetse duhabwa bwinshi. Haleluya. So ubugingo buhoraho turabufite. Haleluya. Ntabwo ari ikintu tuzahabwa nidupfa, ntabwo ari ikintu tuzahabwa nk'impano yuko twabayeho neza cyangwa twakoze neza cyangwa twabayeho morality nziza, ahubwo ni ikintu duhabwa kubw'ubuntu kuko twizeye Kristo Yesu. Ubwo ni ubugingo buhoraho. So ubugingo buhoraho ni iki? Reka turebe mbere ko tureba ubugingo buhoraho ni iki, reka twongere turebe Yohana 5:24. Umva ukuntu Yohana tubwira. Yohana 5:24, John 5, Yohana 5:24, John 5:24. Aratubwira ngo uyu ni Kristo uvuga, ariho arahamya ubutware bwe, akabuhamya ko buva ku Mana. Icyo gihe abafarisayo baratangiye kuvuga ati uyu muntu ninde umuhereza izi mbaraga kweri? Aho ni si Belzebul, umutware w'abadayimoni. Yesu Kristo ari guhamya ahakuye imbaraga ze ko ziva ku Mana. Nibwo yababwiye amagambo Yohana 5:24 ngo ni ukuri ndababwira yuko uwumva ijambo ryanjye akizera uwantumye. Ni ukuri ndababwira yuko uwumva ijambo ryanjye akizera uwantumye aba afite ubugingo buhoraho. Ngo kandi ntazacirwaho iteka, ahubwo abavuye mu rupfu ageze mu bugingo. So uwumva ijambo rya Kristo akaryizera ngo ntazacirwaho, aba afite ubugingo buhoraho. Uwumva ijambo ryanjye akaryizera akizera uwantumye aba afite ubugingo buhoraho. Donc igihe wumvaga ijambo rya Kristo ukaryizera, uwo munsi wahawe ubugingo buhoraho. So ubugingo buhoraho ntabwo ari ikintu uzahabwa, ahubwo ni ikintu wahawe kuko wumvishe ijambo ukizera watumye Kristo Yesu. Haleluya. Ngo kandi ntuzacirwaho iteka, ngo ahubwo uvuye mu rupfu ugiye mu bugingo. Wahawe ubugingo buhoraho, uvuye mu rupfu ugiye mu bugingo. Ngo ni ukuri ndababwira yuko igihe kije ndetse kirasohoye, ubwo abapfa bumva kandi bazumva ijwi ry'umwana w'Imana, n'abaryumvise bazaba bazima, kuko nk'uko adafite ubugingo muri we niko yabuhaye umwana ngo abugire nawe. Nuvuga ngo n'abapfuye, even those that are dead, n'abapfuye ngo igihe kirageze ko bumva ijwi ry'umwana w'Imana. Naho ubumvise ijwi ry'umwana w'Imana naho yaba ari mu rupfu azabaho, azahabwa ubugingo bwiza buhoraho kuko yumvishe ijambo ry'umwana. So now ubugingo buhoraho noneho sasa ni iki? Ko ntabwo ari ikintu tuzahabwa nyuma y'urupfu, ntabwo ari impano Imana izaduha ko twabayeho morality nziza, ko tweze imbuto nyinshi ku isi, ahubwo ni ikintu duhabwa immediately iyo twizeye Kristo Yesu. So uwizera Kristo Yesu afite ubugingo buhoraho. Haleluya. Ubu ngendana ubugingo muri njye. Yesu Kristo niwe atubwiye ngo out of their bellies shall flow rivers of living water. Ngo mu nda zabo hazava imigezi y'amazi y'ubugingo. So ubugingo turabugendana ndetse bududubiza nk'imigezi y'amazi. Turabugendana, ntabwo ari ikintu tuzahabwa nitumara gupfa. Now ubugingo buhoraho ni iki? Reka turebe ukuntu Kristo yabusobanuye muri Yohana 17. Yohana igice cya 17, uyu munsi nakoresheje igitabo cy'intumwa Yohana cyane, ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Yohana 17 ku murongo wa 3, reka dore ku murongo wa 1 kugira ngo twumve icyo Kristo neza icyo yashaka kuvuga. Ngo Yesu amaze kuvuga ibyo yubura amaso areba mu ijuru ati, Data, igihe kirasohoye, umwana wawe ngo Yesu amaze kuvuga ibyo yubura amaso areba mu ijuru ati,
data igihe kirasohoye, ubahiriza umwana wawe ngo umwana akubahishe, nk'uko wamuhaye ubutwari ku bantu bose, kugira ngo abo wamuhaye bose abahe ubugingo buhoraho. Uwo ni Kristo Yesu uri kubivuga. Ubu ni bwo bugingo buhoraho. Nawe agiye kutubwira ubugingo buhoraho icyo ari cyo. Wumve ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Haleluya. Donc ubwo ni bwo bugingo buhoraho, nuko bamenya Imana, bakayimenya ko ari yo Mana yonyine, bakanamenya uwo yatumye ari we Yesu Kristo. Ubwo ni bwo bugingo buhoraho. In other words, kumenya Imana ni bwo bugingo buhoraho. Hallelujah. The knowledge of God. Kumenya Imana ni bwo bugingo buhoraho. Ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. You see? Ubwo ni bwo bugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho ni ukumenya Imana, ukizera n'uwo yatumye Yesu Kristo. In other words, ubugingo buhoraho ni kumenya Imana. Bishatse kuvuga iki? Kumenya Imana ntabwo ari ukuvuga ngo mfite knowledge cyangwa se mfite donc mfite amakuru yo ku Mana. Oya, ahubwo kuyimenya ni ukuvuga ngo ni ukugirana relationship nayo, kugirana umubano nayo utarimo, donc umubano uhamye n'Imana. Ubwo ni bwo bugingo buhoraho, n'icyo Imana yaturemeye. Bene data kanze mbabwire, difference izaba iri hagati y'isi n'ijuru, usibye no kuvuga ngo icyaha, kuko isi turimo iri corrupt kubw'icyaha cya Adamu, mu ijuru nta cyaha kigeze kigerayo. Uretse n'ibyo, ikintu kiza kuko icyo gihe nitugera mu ijuru, difference izaba ihari nuko tuzareba Imana, tukareba umwana wayo uko ari, tukamwihangira amaso, kandi noneho ngo nta zuba nta kwezi, ahubwo umwana w'Imana azatubera umucyo, ubwo tuzaturi muri presence y'Imana iteka ryose. Now ubwo nibwo bugingo buhoraho. Niyo mpamvu ijuru riri interesting, niyo mpamvu twese dushaka kurigeramo, nuko tuzareba Kristo uko ari, nuko tuzareba Imana uko iri, nuko tuzaba muri presence yayo. Bene data, ikintu cyo gitandukanye ijuru ryacu twebwe aba Kristo n'iryandi madini. Twebwe impamvu twishimira kujya mu ijuru suko tuzarongora amasugi menshi cyane. Oya. Ahubwo nuko tuzaba mu bwiza bw'Imana iteka ryose. Isi suko tuzagira amazu menshi cyane meza mu ijuru tutigeze tugira mu isi. Oya, ahubwo nuko tuzaba muri presence y'Imana, tuzayireba uko iri. So now ubugingo buhoraho ni iki rero? Ni ukumenya Imana, kugirana relationship nayo, kugirana umubano uhamye nayo uri hano ku isi. Haleluya. Ubwo ni bwo bugingo buhoraho. Uri hano ku isi dufite ubugingo buhoraho ko twahawe iki, ko twemeye umwana, twemeye Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza. Kristo Yesu tumwemera nk'umwami n'umukiza, byaduhaye access kuri data, byaduhaye ububasha n'ubushobozi bwo kwegera intebe y'Imana y'ubuntu, dufite imitima iminjira yo kutimenya ikibi, noneho tukagirana ubusabane, ubumwe busesuye na data. Haleluya. Kuko hagati yacu na data nta rusika rukirimo, nta kidutanya nawe, ntabwo turakariye, ahubwo turi amahoro twebwe nawe, kubw'amaraso umwana we yamennye ku musaraba. Haleluya. Now abari babiri bahindutse umwe kubw'umusaraba. Now ubu njyewe na data turi amahoro, mbasha kujyana ubusabane busesuye nawe. Umwuka we ari muri njye, nahindutse urusengero rwe, so njye na data turi umwe. Haleluya. Nifatanyije n'umwuka w'umwami, mpinduka umwe nawe. Ubwo nibwo bugingo buhoraho. Haleluya. Ufite umwana n'ufite ubugingo buhoraho. Haleluya. Now kumenya Imana birenze cyane kumva amakuru ngo birangira, ahubwo kumenya Imana ni ubuzima bwa buri munsi. Kumenya Imana ni relationship nayo. Haleluya. Ni relationship nayo, ni umubano nayo, ni kugendana nayo. Donc ubwo ni bwo bugingo buhoraho, kandi turabufite uyu munsi. Haleluya. Ufite umwana niwe ufite ubugingo buhoraho. Reka nkwereke kumenya Imana profoundness bifite. Jya mu Bafilipi igice cya 3:10 urebe. Abafilipi 3:10. Turebe uyu mugabo witwa Paulo w'umufarisayo, wigishijwe n'umwigisha amategeko ukomeye witwa Gamaliel. Wumva ukuntu yatubwiye. Paulo yari umufarisayo,
yarenganyaga itorero ry'Imana kubw'ishyaka yarwaniraga itorero y'abayuda. Ariko noneho reka twumve icyo yatubwiye donc kumenya Imana. Wumve Abafilipi 3:10. Reka duhere ku murongo wa 7 kugira ngo tubyumve neza. Ngo nyamara ibyarindamo yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero, aribwo kumenya Kristo Yesu. Haleluya. Ku bw'ubutunzi butagira akagero, aribwo kumenya Kristo Yesu. Byatumye Pawulo ibintu bye byose abitekereza nk'igihombo, ndetse abitekereza ko ari nk'amase ku bw'ubutunzi butagira akagero, aribwo kumenya Kristo Yesu. Hejuru yari yababwiye ati niba hari ufite impamvu yo kwirata umubiri, njyeweho ndamuruta. Ari kuvuga ibyerekeranye n'amategeko. Donc hari abantu bita Kristo hanze aha muzasanga ibyo birata, ibyirato byabo cyangwa se ibyo bishingikirijeho ari imirimo myiza, imirimo y'aya maboko. Ati njyewe buriya umushahara wanjye ntangaye +10, buriya muri quartier ni njyewe ndi reference rwose, mbese vraiment Imana ije yantwara. Ariko Pawulo ibyo yarabyitegereje avuga ati niba ufite icyo wirata mu mubiri, njyewe ndakuruta. Urumva? Ndo mu muryango w'Abenyamini, nakebwe ku munsi wa 7 wa 8, ndu umufarisayo w'Abafarisayo. Byose arabivuga burya kwisha ati yewe kubyishyaka narenganyaga itorero ry'Imana. Ariko ibyo byose noneho nabihinduye igihombo, ndetse mbitekereza ko ari nk'amase kubw'ubutunzi butagira akagero, aribwo kumenya Kristo Yesu. Kumenya Kristo Yesu ni ubutunzi butagira akagero, ku buryo iyo umumenye cyangwa se iyo umuhishuriwe ibyawe ubitekereza ko ari igihombo, kuko kumenya Kristo Yesu kuruta ibyo byose. Reka turebe ku murongo ngo kubw'uwo, dukomeje umurongo wa 7, kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo, kandi mboneke ko ndi muri we, ntafite gukiranuka kwanjye kuva ku mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo, ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera, kugira ngo mumenye. Urumva? Kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe, no gufatanya n'imibabaro ye, no kujya nshushanwa no gupfa kwe, ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye. Uko niko kumenya. Iyo niyo knowledge ya yindi batubwiye ngo muri Yohana 17, ngo ubu nibwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari we Mana y'ukuri, kandi ko bizera yuko ari wowe wantumye. Donc uruvuga ngo kumenya Kristo Yesu, kugira ngo mumenye imbaraga ze zo kuzuka kwe, no gufatanya n'imibabaro ye, no kujya nshushanwa no gupfa kwe, kugira ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye. Izi mbaraga rero batubwira, Pawulo hari atubwira ngo izi mbaraga ari kuvuga ko ashaka kamenya, nizo zidukoreramo, kandi zingana nizo Uwiteka yakoresheje ubwo yazuraga Kristo Yesu. Reka nze nkubwire bene data, reka nze mbabwire, kumenya Kristo Yesu nibwo bugingo buhoraho, kandi ubwo bugingo buhoraho turabufite uyu munsi, tubasha kubugenderamo. Haleluya. Tubasha kubugenderamo, tubasha kubwishimira. Ubugingo buhoraho tugendana, kumenya Kristo Yesu, kugirana umubano nawe, nibyo bituma tugenda hejuru ibinanije benshi muri iki gihe. Sibyo? Kuko umukristo ni umuntu ufite ibyiringiro muri we, ni umuntu ufite amahoro muri we. Imbahaye amahoro yanjye ndayabahaye, ariko sintanga nk'uko abisi batanga, kugira ngo imitima yanyu itagira idahagarara. Ntimukagire ibyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenwe nayo. Donc uvuga ngo kumenya Imana bigushyira muri position uhagarara uzi neza ko utsindishijwe rwose, kandi utsindishijwe mu bintu byose. Haleluya. Hahandi numenya Imana uzarenga hahandi bakubwira ubutumwa bwiza, cyangwa se bakubwira ineza y'Imana, wowe ukayita prosperity gospel. No, ahubwo uzamenya yuko Imana ineza yayo irenze cyane uko umuntu wese watekereza yayikubwira. Nta muntu ku isi ushobora kuvuga neza Imana ngo arenze ubwiza bwayo, ntibishoboka. Nta rurimi rw'umuntu rushobora kuvuga Imana neza kurusha ubwiza bwayo. Oya, bene data mvanze nkubwire, ibyiza byose bakubwiye ku Mana nakavuga iki, nakantu gatoya, just a small piece ugereranyije n'ubwiza bwayo. Kuko ubwiza bwayo wabuvuga ntiwabona amagambo akwiye yo kubuvuga. Noneho kumenya rero, kumenya Kristo Yesu, kumenya Imana, ubwo nibwo bugingo buhoraho. Haleluya. Kuyimenya birenze cyane just the knowledge. Hari knowledge level,
ariko noneho hari kugira relationship nayo, ubuzima bwawe bugahinduka, ukanezererwa umunezero wase, ugahinduka umwana mu rugo, ukamenya ibyawe, ukamenya umurage wawe, ukawugenderamo, ukawupossessing. Hallelujah. Ukamenya yuko hari, let me show you, nk'abana b'Imana, iyo uko tugiye dukura muri knowledge, cyangwa se uko tugiye dukura mu kumenya Imana, tugenda turushaho kumenya ibyacu n'ibitari ibyacu. Ibyanjye nkabisingira bikaba ibyanjye, ibitari ibyanjye nkabirejeta. If I reject something, iyo rejecting ikintu mu mwuka, mba mbizi neza ko atari icyanjye rwose. Hallelujah. Hari ibintu, hari amakuru wakira hirya no hino byacitse, COVID-19, ibiki n'ibiki byose, the economic crisis, whatever. Ariko noneho iyo uhagaze mu mbaraga zo kwizera no kumenya Kristo Yesu, you reject what doesn't belong to you, ukakira ibyawe gusa. You see, hari gukiranuka kw'Imana, uko nguko niko nakira gukiranuka kwanjye kw'imirimo yanjye, ndakurejectinga kuko data ntabwo akwishimira. Nitutagira gukiranuka kuruta uko abanditse n'uko abafarisayo, ntituzabasha gukora ubwami bw'Imana. So hari gukiranuka kuva kw'Imana, ku Mana kwahishuwe, guheshwa no kwizera. Ariko Pawulo yatubwiye ko ashaka kumenya, ariko Pawulo yatubwiye ko amaze kubw'ubutunzi bwo kumenya Kristo Yesu, byatumye ibye abyambura agaciro. You see, so ubugingo buhoraho nuko tumenya Imana, nuko tuyimenya, tukamenya ubutunzi bwayo, ubutunzi bwo kuyimenya. You see, hari kumenya, donc mu gutegeka kwa kabiri, Imana yabwiye Isirayeli iti, mu gutegeka kwa 2:28, shize ubugingo imbere yanyu n'urupfu, muhitemo ubugingo mubeho, muhitemo urupfu mupfe. Nuvuga ngo Imana yaduhaye choices, irangira dukope, yaduhaye choices, irangira dukope, zatubwira ati rero mwihitemo ubugingo. Ariko noneho ishimwe ko yaje noneho ikaduhereza Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu ni ubugingo gusa. Muri Kristo Yesu niho duhishurirwa Imana nyakuri. Uhereye kera ntawigeze kumenya, ntawigeze kubona Imana. Umwana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayiduhishuriye. Now, iyo duhanze amaso Kristo, umubonye ababonye se. Iyo duhanze amaso Kristo, tukiga Kristo, tugahishurirwa Kristo, dusobanukirwa Imana nyakuri, tukagendana cyangwa se tugahabwa ubugingo buhoraho. Hallelujah. Bene data, ubugingo buhoraho ntabwo ari igihembo Imana izaduha turangije gupfa, ahubwo ubugingo buhoraho twabuherewe mu mukunzi wayo Kristo Yesu, turabugendana buri muri twe. Hallelujah. Hagati y'abiki gihe kigoramye, dufite ubugingo buhoraho. Mwakoze cyane kubana nanjye, njyewe nitwa Norbert. Mwakoze cyane, Imana ikomeze ibahaze ibyiza gusa. Thank you.